Nk'ubu koko reba ahantu inzu igeze, sindabasha no kwishyura. Ko mbaye nk'umuntu wifashe ibintu byose w'umugabo. Reba data we, ariko uyu mugabo waraza ryari? Ariko mama bebe, ibyo uba uri kuvuga ni ibiki? Nimba warasaze wazagiye indera. Nabo babasha kunyiyera umurima wanjye bawuhinduye mondesi, ubu hasi nari kuzabona numa amafaranga. Inzu ntabwo banywa bino bintu, nabyo ndabirambiwe. Baranyishyura. Ibi bitaka biva mu muhanda bikaza mu murima wanjye, ariko itaka nta kibazo. Reba wa mukire wamaye make yashyizemo itaje sha, bagiye kujya ndeba mu mutwe. Ibi ni ibibazo, ukuntu yamaye amafaranga make ahantu se haba abana ko hadakubuka. Yemwe yemwe, nimuze munsobanurire umuntu undangirira ibikakarubamba. Ngwino ngwino. Barambwira ibi bisheke ni ibya nyoko, ni ibya so, ni ibyande? Ibi bisheke ni ibyande, ni ibyande, ni ibyande? Ntabyo uzi shaha. Nyoko ninde? Wasanga ari za ngegera zitajya. Ninde nyoko? Ninde? Ngwino ngwino ngwino, banguka we, nkubonye nagushakaga. Iki gikakarubamba ninde wagiciye? None se ahubwo ko ndeba uje umufashe, uyu mwana yakoze iki? Ari ku bisheke byanjye. Ko nabahaye inzu, nabahaye ibisheke. Nari ngiye kubabwira ko toilette yuzuye. Toilette yujujwe nande? Ni abashyitsi, umukobwa uri ahangaha yirirwa aza. Mujye munnya ku bihuru. None se? Tayari mujye munnya ku gasozi. None se njye ibyo birayi munyishyure nta undi mu amezi 2. Ntabwo ugenda Mbabarira. nta n'ikintu ukura mu nzu yawe. Fungura ndebe. Ndakwinginze, ndakwinginze, mbabarira nyashake muri iyi minsi. Uranyinginga iki? Nzayaguha. Harya nta Mbabarira. mugabo ugira? Ndamugira, ariko bisa naho ntamugira. Wagiye kwicuruza Mba ndi ukanyishyura guhiga, ndi amafaranga guhigira yawe. Hariya hirya ariko ndayaguha muri iyi minsi, ndayaguha. Ndabasora. Ihangane. Sima Ndayaguha. yarahenze. Mbabarira, ndayaguha. Amabati yarahenze. Reba ukuntu imbuga yanjye mwayibomaguye, sinayibahaye ari sima gusa. Reba uko bimeze. Ndayaguha Reba hano amafaranga. hose. Uyihorere, uyihorere nawe urasohoka nta kintu. Ahubwo ni imyenda ufite ndayikwaka aha. Hanyuma abandi bo hano hariya? Genda ubabaze, njyewe nakubwiraga ibyanjye, ngomba kuyaguha muri iyi Byawe minsi. sibyo, ntabyo nzi. Ha, ubundi nta mugabo ugira? Umugabo ndamugira. Reba ukuntu hano mu amafaranga yanjye. Njyewe nta mafaranga afite, kuko hano nagiye gukora ntabwo baranyishyura pe. Ihangane, ni njyewe uri gukorera urugo njyenyine, njyewe nzayaguha. Uzayama. Gusa nabuze n'amafaranga yo kurya, cya gitoki cyawe naragiciye. Ehe, igitse nta namba. Ihangane. Mwarariye ariko muranacuruza ahari. Inzara yaranyishe muri Murenga cyo nihera abana. Murenga murenga inzago. Hano sinasize ibitoki bibiri by'imineke? Nari icyo ndiye nicyo nakubwiye, ugabane. Nabyo warabitetse, nabyo warabitetse, abandi nabo barariye. Kuri nzakikwishyura. Aha, ubwo tukibarira ngahe? 25 y'igitoki, voka None se- zanjye zari zirimo hariya mu None se igitoki kigura 25? Wambabariye wowe ukabyara ko nawe uri umubyeyi. Voka Wambabariye. zanjye, voka Wambabariye. zanjye wese, voka. Wese twese wayitubaza, kuko ntabwo ari njye uyikoresha. Aha ngaha harimo abantu bazana abashyitsi buri munsi, Nawe buri munsi. Ndakubonye. Vayo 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 va. Aba bahungu uzana nibo banyuzuriza wese. Ese iyo umuntu akodesheje inzu ntabwo agomba kuyikoramo icyo ashaka? Ndakwirukana. Sinkwishyura se? Wowe undi ma amezi 2, wowe undi ma amezi 2. Erega njye buriya nta nubwo bwari bumaza, nubwo bubona mba ndi hano mba nshonje, mbanye ni amafaranga. Urashonje? Wowe hari ubundi ukora akahe kazi? Njyewe akazi nkora ni ako kwicuruza. Baricuruza, bagiye baza bakakugura, bakareka kungira kunera muri wese. None se iyo umuntu akodesheje inzu ntabwo akodesha na wese? Bajye baninya mu nzu yawe rero. Urasetsa. Bajye baninya mu nzu. Urasetsa. Utishyura, umva nkubwire, wowe hano urwishyura nde? Uzuza wese, ntabwo bakwishyura hano. Wese uranyishyura, uri mubare w'abantu banyishyura. Barakwishyura. Uyu nguyu ninde kuri wowe? Eh? Oya, nta kibazo, birakemutse. Ubu nawe ugiye kunyishyura, nta kibazo. Injira, injira, ni karibu. Ubu nawe uranyishyura, ubu karibu mu bapangayi. Nimba Ubwo se wishyuraga nimba- 30, ubwo mugiye gusangira inzu muri babiri muzamuka banze muyame, kuko ntabwo uranyishyura. Urabizi wowe uri Iyo uvuga ko uri buze amafaranga tukajya kuyazana kuri Uyu banki, munsi twebwe mvuye ntabwo gusenga kandi Ntabwo tubika mu mufuka, tubika kuri banki, chérie. Ariko ubundi uri nyir'ibyondo wanjye cyangwa ngende nyir'ibyondo wawe? Uzinze imyaka byanyweye kugira ngo None se bigereho. uri nyir'ibyondo wanjye, ni ngombwa ngo uze untegekere mu nzu yanjye? Iwanyu mugira inzu we? Inzu iri ku mufuka, inzu iri ku mufuka. Nta kibazo, ndabasohoka. N'imyenda mu rufunguzo rw'inzu yanjye. Ntabwo uzanyira, ntabwo uzandarira mu nzu, nta na préavis nzaguha. Do ndabyukana abanyerondo hano. Yes. Mureke amagambo. Sawa, mureke amagambo. Mureke amagambo. Inzu yanjye niyubakiye, muyinsuzuguriremo. Ngwino, ngwino. Ariko reka nkubaze ubundi, biriya kariya kantu k'agakobwa kaba kivugisha, buriya nibyo karabizi? Ni ukuri aragusuzuguye pe. Ntabwo yagombaga kukubwira kuriya, ni ukuri yagombaga kukubwira neza. Ku nzu yanjye niyubakiye ndimo ndasuzugura. Ariko nyamara ni ukuri iriya toilette ntabwo ariko twenyine tuyijyamo, azana abashyitsi benshi saa 6 na nimugoroba. Saa 6 na nimugoroba azana abashyitsi? Ni ukuri haba hari abashyitsi ahangaha, uzagenda ubabona, uzadusure kenshi gashoboka. Ubundi mama ko bigenda gute? Ni ukuvuga ngo azana abashyitsi bakinjira mu nzu nyine, uri kumva ibyo ari byo byose muri uru rugo barabikoresha n'ubundi. Ibyo ari byo byose muri rugo barabikoresha. Ubwo bwiherero. Nabo banjyaniye na voka. Ntabwo bareka kuzibyo no. Reka Ibyo nkubwire. bishoboka. Reka nkubwire, ndabirukana. Uriya mukobwa ndamwirukana, ariko namwe nimutanyishyura kandi muzamujya no kumye ku gasozi. Reka nigendere mbihore, reka nigendere. Ni ku cyumweru ariko muyiciye mudu, muzamunya ku gasozi sha. Umwana se yagiye hera? Mucyo, enda hano. Amakuru yawe ni meza. None se ko reba kuki uba ushaka kunteza ibibazo wa mwana? Reba nyir'ibyo ndaje ahangaha ngo yagusanze uri kumucira ibisheke, ngo wamwiciye naho yakuraga umuti. Turi kumva utananiye kubona ubu buzima bwatugoye, bwatunaniye, ari njye wihiringa muri uru rugo. Wambabariye ukagenda gake mwana wanjye, Utazaneza ibibazo. Dore so ni umusinzi, ntatwitayeho, mbese ni njye ukwitaho njyenyine. Akwinginze utaneza abantu. Ubu kuzaza ahangaha bakumva induru iri ahangaha ngo umwana wa runaka niwe waciye imyaka y'abandi, umwana wa runaka niwe wibye, ibyo bintu bizagushimisha? Mbabarira, ubutaha nzagucishaho ikinyafu, kandi nizere ko ubyumvise. Kagira inkuru erega. Buriya urambwiye, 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 ariko umbwiye akantu ngo umugore wawe ngo neza neza ngo neza ngo baragusuzugura. Iya, aransuzugura. Urazi njyewe buri kintu cyose ndakirya, ako kabenzi ndakarya, iyo nkarango ndayirya, kandi umugore wanjye Kuneye irarira. Umugore wanjye aba yirira ibintu by'ibisosi n'ubugari, ni bwa bugari bwa rukacarara. Bya bindi byitaga shira umuteto. Shira umuteto ni Kandi zabe. sha njyewe ubugari yirira akanoze cya kiro cya 2, ariko agenda mwana byango ntabwo muhaye irango, ntabwo nishyura. Kandi ubanza ngende mwese kubibona, ngiye mwishyurira inzu nanywa icupa, agahita ambwira ngo ntabwo namuhaye amafaranga kubera ko mba nasinze, ngo yishyure inzu, agahita Jya ukubita. nica. Rimwe, reka nkubwire. None se kugira ngo umugore ukubite? Kugira ngo akubahe, ajya kubaha, ujye umukubita, uterure, ukubite hasi, wongere do ufate gutya, umufate gutya, uterure gutya nyine, ubanze urye tize. Rero hari ibintu muri shikaramu batwigishaga hahandi kera, ngo umuntu ukamuzirika ukajya umukubita acurana. Ukamukubita ku buryo atabasha no gutora n'amabuye ngo yagukubite. Narangiza nkajya mutambika ibiryo acurana. Ariko reka nkubwire, kiriya gipangu ubamo, abonyemo agakobwa karimo kaba gafite ibisatsi byinshi. Agakobwa wamenyera izina ryako? Bakita Keza. Ukuntu gatambara. Reka nkubwire, nubingiramo bigacamo, buri kimwe cyose ngenda nagitanga. Nkagitanga. Uriya mugore wawe uzi yuko aba areba nk'impongo sha, jya mubona ari kureba nawe wagira ngo ibibazo byaramwishe. Ubundi ntabwo umuhahira. Uzi amafaranga nkuha? Buriya utabeshye, buriya iyo ugiye mu kazi usiga angahe? Njyewe ngiye- Urenza senyisa buriya. Uzi amafaranga nkorera njyewe? Yewe do nimugoroba narimo ibiceri turwasa, urumva? Ibiceri turwasa. Aragenda agura ubunyobwa n'indagara. Naguze kiro 100 y'ubugari bw'akanozi, kiro 100. Ndangije hari n'ibiteke biba mu gishanga se, ngo nimba ari amaguri. Imubwira agenda arya ibiguri by'insina. Rero ngiye mu mafaranga y'inzu n'ibitabo bye. Ese buriya mu bagabo, uriya mudamu wawe ariko aba afite ibintu by'agahinda, sinzi ahora muri gahinda kadasaza. Njyewe njyanyereka agahinda. Njye nkugiriye inama, jya ugenda natera induru kubite kubite. Nisanga Niyo nama. yarakaye nkubite. Reka njye nanjye hari ibintu ndimo ndirukankamo ngo bya mutuelle de santé, urumva, bya supanete. Ni muri gahunda yo gushaka gufata supanete. Kagabo si ukazi kamwe gashinzwe ibintu ngo k'ibyisibo, ngo nimba bakita ngo mafi kamwe. Kakandi Jya mbona kanabyina ngo kakandi gasa nka ya mikari itwara inkoko. Ii, uriya mugingo uzi ko namuhaye amafaranga ngo ame supanete, bikarangira supanete atayimaye. Arazisasira ntabwo bizi n'abasore. Ariko reka nkubwire, nyiribyondo wanyu nawe naramugaye cyane, naramugaye pe. Yamvanye mu cyiciro, none yankeretse mu cyiciro cya 16, mu cyiciro cy'abantu b'ingagari cyaba Birigeti kwera, urumva? Ibi bikanzu wambaye ni ibyiza. Nanjye numbaze nyine ngo urumva yanyatse kintu kidogo ndakibura. Uriya munyiribyondo wanyu nawe ni ikigo. Ese nyiribyondo, urumva, reka nkubwire, nyiribyondo Mama yangu. Game over. Uriya arashaje, arashaje, imyaka 70 afite amafaranga, afite ayahe? Uriya arashaje, uriya Biriya bizi ko wagize kunyishyuza wawe. Oya, reka ngende gusa. Reka nkubwire shungu, nkugiriye inama. Iyo nama, umugore wawe guhera iki gihe nazaza avuga ajya ukubita, nta bintu None by'imikino. nanjye hano ngiye kuvamo zimwe ahangaha ubona ndi na zindi ngiye kuvamo nafashe umwitozo. Ufata umwitozo, ufata umwitozo. Njye icyo nkubwiye cyo ni kimwe, njyewe nkuhaye umwanzuro wanjye. Reka nigendere, ndigendere.